Derek, mu minsi ishize ku rubuga rwawe rwa Instagram hari ifoto twabonyeho igaragaraho uriya mukobwa ukundana na Meddy ni Mimi. Ni ifoto ishushanyije. Iriya foto isobanuye iki cyangwa se ivuze iki ko nabonye ariwe wayipostinze? Iriya foto ikivuze havuga ko ari impano. Ni impano ya Mimi. Twamuteguriye ko yakozwe na murumuna wanjye yitwa Kagabo. Abantu benshi baramushushanya, arabizi cyane. Iriya foto ya Mimi mwayimuhaye mu bihe birori, hari habaye iki cyangwa se kugira ngo mutekereze kuyimuha nk'impano, ninde wazanye icyo gitekerezo? Navuga yuko twayimuhaye nyine, twayimuhereye aho babaga muri hoteli cyangwa se aho baba.